yaba agavuye mu rwiherero yajyagayo gusaba imbaraga rwashobore gutsinda satani mu gihe nk’iki mubwihe wacu yesu yaba agavuye mu rwiherero yajyagayo gusaba imbaraga rwashobore gutsinda satani mwiryamira mukanguke mutavuka umugisha wanone nimusabe murahabwa mukomange murakingurirwa mwiryamira mukanguke mutavuka umugisha wanone nimusabe murahabwa mukomange murakingurirwa hari imbaraga mu masengesho yumutima wicishabugufi ntakirusha kandi nakigusha vyabasha ku nesha uwo mutima hari imbaraga mu masengesho yumutima wicisha bugufi ntakirusha kandi nakigusha byabashaku neshu wa mutima mu gitondo yesu umwami yarasenzeyariririmbye yara indirimbo z'uwo mwami zakomeza gabantu barushye mu gitondo yesu umwami yarasenze yarririmbye indirimbo z'uwo mwami zakomezag abantu banusye uwo niuwifuzwe ibihe byose kubakera kuba ariho n'ubu aba mwigana by'ukuri bose bazahinduka bagenze nkawe uwo niuwipfuzwe ibihe byose kubakera kubaariho nugu aba mwigana vy'ukuri bose bazahinduka abagenze nkawe abamwigana vy'ukuri bose bazahinduka abakore nkawe bazahinduka base nkawe reka tubaramutse mwese abadukurikiye tubaramutse mu izina rya yesu tuvuga tuti uwite kabahire mwese tugeze mu mwanya ukurikiyeho wo kwiga icyigisho cya kabiri muri aya materaniro yo kuri uyu munsi wa mbere w’isabato nk'uko gahunda zacyo zisanzwe reka badushimire Imana iduha uyu mwanya ihabwa icyubahiro rero mbere y'uko dusenga amazina ya nyitwa kayogera robat mu gihe tugiye gufatanya mu cyigisho cya kabiri muri iki cyigisho tukaba tugiye kwiga ubusobanuro bw'iby'umwuka bw'ubuturo bwera n'imirimo yo bukorerwagamo dusenge. kadusenge dutugire imbabazi uri mu ijoro turagushimye cyane mwana wacu tugushimiye cyane uburyo wakomeje kuduhagarikira data wera tugushima ijambo ryawe umaze kuduha binyuze mu myigisho watubanjirije tugiye gukomeza twiga ubusobanuro bw'iby'umwuka bw'ubuturo bwera ndetse n'imirimo yose yabukorerwagamo turagusabye ngo duhe umutima uhugutse kandi umwuka wera tuyobore ari two bavuga kimwe n'abaduteze amatwi tubiguse mu izina rya hezo amen reka twongere tubaramutse kandi mu izina rya yesu wite abahiri nk'uko twari tumaze kubivuga tugiye kwiga ubusobanuro bw'iby'umwuka bw'ubuturo bwera n'imirimo yose yakorerwaga mu buturo bwera impamvu y'ibi byanditswe mu gitabo cyitwa intambara ikomeye muri iki gitabo handitswe ni kuri paje ya magana ane na mirongo inani n'umunani haranditse ko handitswe ko ingingo y'ubuturo bwera kimwe n'urubanza kagenzuzi abantu bose bagomba kuyiga bakayisobanukirwa neza bitabe ibyo bitabaye bityo ntabwo bagira imyitegura ibagomba muri iki gihe cya none turimo wenda ndagira ngo nsome ayo magambo kugira ngo adutere inyota adutere no kuba maso mu gihe twiga bino kugira ngo tubisobanukirwe neza aya magambo yanditswe mu gitabo cyitwa intambara ikomeye abasoma izindi ndimi ni mu cyigisho cya makumyabiri n'umunani muri iki cyange cyanditswe mu cyongereza haranditswe ngo the subject of the sanctuary and the investigative should be clearly understood by the people of god ingingo y'ubuturo bwera kimwe n'urubanza kagenzuzi bigomba gusobanukira neza abantu b'imana bagomba kubyiga buri wese akabisobanukirwa neza aha Need the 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 for themselves of of position and work High abantu bose bakeneye kumenya umwanya n'umurimo umutambyi wacu mukuru Yesu arimo umwanya arimo umurimo akora mu buturo bwera bwo mu ijuru ibyo byose abantu bose bakwiriye kubisobanukirwa otherwise it itwll be impossible for them to exercise the faith which is essential at this time or to occupy the the, the position which god designed them to fiel bitabaye ibyo ntabwo abantu bagera kwizera bagomba kugira muri kino gihe cyangwa se ngo bahagarare mu mwanya imana yabateganirije aya magambo ni impwituzi iturarikira kwiga tubishishikariye atura aya ni amagambo ni impwituzi iduhwiturira kwiga tubishishikariye noneho tudatinze reka tuvuge ubuturo bwera n'imirimo yabukorerwagamo nk'uko byanditswe mu gitabo cyo kubara cyo kuva ibice makumyabiri na bitanu umurongo wa munani imana yategetse mose, iramubwira ngo mbandemere ubuturo bwera kugira ngo nture hagati muri bo imana imutegeko kuko ubu ubuturo bwera bugomba kubakwa imutegeko ibigomba gukoreshwa matiriyoze zigomba gukoreshwa mu kubwubaka noneho bumaze kuzura imana imutegeko n'imirimo yagombaga gukorera gukoreramo kugira ngo ducungure igihe tutaza gutinda hatari aho gutindwa mu gitabo cy'abaheburayo ibice umunani ndetse no mu gitabo cy'abaheburayo ibice icyenda hose hatubwira ko ubuturo bwera mose yubatse ni byose byari igicucu gishushanya umurimo wagombaga gusohozwa na yesu mu gucungura abantu ndetse mu mu ubwo buturo bwera imana yabwiye mose ngo arebere ku kitegererezo muyerekwa yamujyanye muyerekwa abona ubuturo bwera bwo mu ijuru rwo rusengero rwo mu ijuru rusomwe mu gitabo cy'ibyeshuriwe ibice cumi na kimwe uhereye ku murongo wa cumi n'icyenda yitegereza uko buteye yitegereza ibibukorerwamo aho niho mose yakuye icyitegererezo none ibyo rero byose byari bifite ubusobanuro bw'iby'umwuka ari byo twifuza kwiga muzirikane ko mu ijuru ry'ubu hariyo urusengero nk'uko nariyimaze kubivuga iby'urusengero rwo mu ijuru byanditswe mu gitabo cy'ibyayishuwe ibice cumi n'icyenda icumi na kimwe uhereye ku murongo wa cumi n'icyenda ariko igihe yesu azaba arangije umurimo we w’ubuhuza. umurimo akora mu ijuru kuri ubu wo kuduhongerera imbere y'imana igihe yesu igihe azaba arangije guca imanza z'abari mu isi bose dore ko uwo mutambi utuvuganira imbere y'imana ari nawe imana yagennye kugira ngo azace imanza z'abari mu isi byanditse mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice cumi na birindwi umurongo mirongo itatu na rimwe ahanditse ngo kuko yashyizeho umunsi zakira imanza z'ukuri z'abariho bose ngo izazikishe umuntu yatoranije ngo yabihamirije abantu bose ubwo yamuzuraga mu bapfuye uwo ari we yesu kirisito ubwo rero azaba arangije umurimo wo gucira bari mu isi imanza arangije n'umurimo w'ubuhuza umurimo w'ubuvuganizi umurimo wo kuduhakirwa ku mwana kugira ngo tudatsindwe mu rubanza igihe azaba arurangije ubuturo bwera bwo mu ijoro buzaba butaye agaciro buzaba bubaye egisipayadi ibya byanditswe mu gitabo cy'ibyeshuri ibice cumi na bitanu ngo urusengero rwo mu ijoro ruzuzuze umwotsi. ndetse mu ijuru rishya no mu isi nshya iyo ibyo abera bazaturamo nka gakondo yabo yiteka nta rusengero ruzaba ruriyo ubwo bivuze ngo urusengero rwo mu ijoro ruri kuri ubu na rwo ubwarwo ni igishushanyo nako nako n ee nawu uru rusengero ruri mu ijuru arirwo rwashushanywaga na rwarundi mpose yubatse byose byari bigamije kwigisha abantu inzira y'agakiza ibonekera muri yesu Kristo ariko ubwo umurimo wo guhesha abantu agakiza uzabugeze ku musozo mu ijuru rishya no mu isi nshya ibyabera bazahabwaho gakondo nta rusengero ruzaba ruriyo kuko nta munyabyaha uzaba ugihakirwa uzaba ugihakirwa reka mbisome ibyayishuwe ibyo byanditse mu gitabo cy'ibyayishuwe ibice makumyabiri na kimwe ni ku murongo wa makumyabiri na kabiri mu yerekwa rya gihanuzi yohana yabonye iby'urusengera atya icyo sinabonye urusengero muri urwo muri urwo rurembo kuko umwami imana ishobora byose ni umwana w'intama ari bo rusengero rwaho ibi bishaka kutwigisha ikibanza b'imana urusengero rwo mu ijuru ruvugwa muri bibiliya mu gitabo cy'ibyashuwe cumi narimu mirongo cumi n'icyenda ari narwo rusengero urwara undi mose yubatse rwashushanyaga ntabwo ari yo nzu abamarayika bateraniramo. ntabwo ari inzu abo mu ijuru basengeramo ahubwo ni ofisi ya yesu yereka e ikorerwamo imirimo yo guhakirwa bari mu isi no kunga abanyabyaha n'imana ariyo mpamvu ubwo Yesu azaba arangije uwo murimo mu ijuru urwo rusengero ryanditswe ko ruzuzuye umwotsi rukaba egisipayadi nta kazi ruzaba rugifite noneho mu ijuru rishya n'isi nshya ibyabera bazaturamo iteka ko nta rusengero ruzabaho noneho rero ubwo tumaze kubona ibyo reka tubive imyubakire y'urusengero ubuturo bwera buno ubwo uwite kategetse mose ngo abwubake ari ubuturo bwabwo buri mugabane w'ubwo buturo wari ufite icyo inyigisho y'iby'umwuka wari ufite ubusobanuro bw'iby'umwuka ari na byo tugiye kurebera hamwe mbere yaho reka tubanze turebe uko urusengero rwari rwubatswe ndabarangiraho byanditswe noneho mbabwire uko byari byubatswe tutiriwe dusoma muzabyisomera mu gitabo cyo kuva ibice mirongo ine umurongo wa cumi na gatandatu ukageza ku murongo wa mirongo itatu na gatatu aho harakubwira ido n'ido cyangwa se mu magambo avunaguye intambwe ku ntambwe uko ubuturo bwera bwari bwubatswe ubuturo bwera uko bwari bwubatswe yari inzu ifite ibyumba bibiri icyumba cya mbere cyitwa gahera icyumba cya kabiri kikitwa hera cyane noneho iyo nzu yari ifite urugo ruyizengurutse ariho bitaga mu rugo rw'urusengero cyagombaga kwemerwa imbere y'imana nubwo cyagombaga kuba cyiza nubwo cyagombaga kuba kitagira ibara kikaba kitagira intenge ntabwo cyagombaga kwemerwa imbere y'imana kidatangiwe ku gicaniro ubusobanuro bw'iby'umwuka turaza kubireba icyo byashushanyaga noneho winjiye aho mu rugo urenze aho ku gicaniro wageraga ku muryango wa ya nyubako bwite yitwaga ubuturo bwera cyangwa ihema ry'ibonaniro ku muryango aho ku rwinjiriro rw'iyo nzu bwite mbere y'uko winjira mu cyumba cya mbere cyitwa hera hari igikarabiro iby'icyo gikarabiro turaza kurebera hamwe ubusobanuro bwabyo bw'iby'umwuka ibimba bwira byose byanditswe muri ya mirongo nababwiye mu gitabo cyo kuva ibice mirongo ine uhere ku murongo wa cumi na gatandatu ukageza ku murongo mirongo itatu na gatatu icyo gikarabiro ntabwo ari abisirayeri bose bagikarabiragaho cyahoragamo amazi ayo mazi abayakarabira abayakarabaga gusa bari abakozi bo muri ubwo buturo ibyo nabyo turaza kureba icyo bishushanya n'ubutumwa bw'iby'umwuka imana yashakaga kubwira abari mu isi binyuze muri icyo gikarabiro n'amazi yacyo imbere noneho winjiye mu ihema ry'ibonaniro cyangwa mu buturo bwera mu cyumba kibanza aricyo cyitwa gahera umwo hari ibintu bitatu ibyo mvuga byose byanditswe muri cya gice n'imirongo nababwiye icya mbere cyari kirimo hari harimo igitereko cy'amatabaza arindwi ubwo ibyo nabyo turaza kureba ubusobanuro bwabyo bw'iby'umwuka hirya y'icyo gitereko hari harimo icyotero cy'imibavu cyashyirwagaho imibavu ku manywa ne nijoro imibavu ya kigahora icumba imbere y'imana ubwo nabyo turaza kureba ubusobanuro bwabyo bw'iby'umwuka kuko nicyo twagambiriye kwiga ubwo turacyabereka ishusho y'icyo bita ubuturo bwera cyangwa ihema ry'ibonaniro ko cyari giteye nk'uko byanditswe mu kuva mirongo ine umurongo wa cumi na gatatu na gatandatu ukageza ku ku murongo wa mirongo itatu na gatatu icya gatatu cyabagwa muri icyo cyumba kibanzirizwamo muri icyo cyumba kibanzirizwamo icya gatatu cyahabaga habagaho ameza ariho imitsima iyo mitsima yari ibwaga n'abatambyi bakayihinduranya uko isa batishashye bashyiraho indi iby'iyo mitsima nabyo turaza kurebera mu ubusobanuro bw'iby'umwuka bitwigisha noneho hagati y'icyumba cya mbere cyitwa hera hari inyegamo cyangwa kateni ushatse wavuga rido itandukanya ahera nahera cyane mu cyumba cya kabiri hirya y'inyegamo habaga muri icyo cyumba habagayo ikintu kimwe ni isanduku y'isezerano yari irimo ibisate bibiri by'amabuye ukwanditse amategeko icumi y'imana nk'uko byanditswe mu gitabo cy'abaheburayo ibiki cyenda uhereye ku murongo wa mbere ukageza ku murongo wa gatandatu abatambyi binjiraga mu buturo bwera buri munsi bagakoreraho imirimo yabo y'ubutambyi hariya mu rugo ndetse no mu cyumba kibanza cyitwa hera ariko mu cyumba cya kabiri cyitwa hera cyane aho ho hinjiraga umutambyi mukuru wenyine abandi batambye ntabwo bari bemerewe kuhinjira n'uwo mutambiye mukuru y'ahinjiraga gusa rimwe uko umwaka utashye ngibyo ibyanditswe muri cya gikene ababwiye none umuntu yakwibaza atese imana ijya gutegeka ibintu nk'ibyo yari igamije kutwigisha iki twebwe ababyiga muri kino gihe ni ubuhe busobanuro bw'iby'umwuka dukuramo noneho reka tugiye gusobanura intambwe ku ntambwe ndasoma igitabo cyitwa abakurambere n'abahanuzi ni igitabo cy'umwuka w'ubuhanuzi urupapuro rwacyo rwa magana atatu na mirongo itanu n'icyenda mbega mbega gahunda zose z'ubuturo bwera n'ibyabukorerwagamo n'inyigisho y'iby'umwuka ibyo byari ibishushanyo bishaka kutwigisha inzira yagenwe n'imana aho umunyabyaha iwa hemukiye imana yabonera imbabazi z'imana aho umunyabyaha uriho urubanza yaku uburyo bwagenwe n'imana aho ashobora gukurwa urubanza rw'ibyaha bye Nuko imana igaca urubanza rutabera kandi gatsindishiriza umunyabyaha nicyo byabigamije nubwo turi buze gusobanura kamwe ku kandi nicyo kashushanyaga ariko muri rusange nicyo byashushanyaga igitabo cyitwa abakurambere n'abahanozi nkuko nababwiye reka nsomemo ayo magambo magufi maze twihutire gusobanura biriya bintu twavuze n'ubusobanuro bwa buri kimwe muri ibyo noneho cya gitabo abakurambere n'abahanuzi urupapur rwa magana atatu na mirongo n'icyenda nk'uko nari maze kubibabwira harimo aya magambo avuga ati the ministration of the sanctuary the ministration of the tabernacle and of the temple that afterward took its place the people were taught each day the great in relative to death and administration simple that imirimo yakore ibyakorerwaga mu buturo bwera ubuturo bwera ni ibyabukorerwagamo byose ari nabyo byakorerwaga mu rusengero rwaje kubaka uwo mukimbo cyangwa ryahema ryibunaniro hanyuma ibyakorerwagamo byose ko ukugira ngo buri munsi rubanda bigishwe ukuri kw'ingenzi kurebana n'urupfu rwa yesu ndetse n'umurimo yesu yagombaga kudukorera amaze kuzuka kugira ngo umuntu yungwe n'imana yahemukiye umunyabyaha uriho urubanza rw'ibyaha bye atsindishirijwe rukurweho nuko hepfo harakomeza hagira hati and ech uh, mm -hmm. and once each year the mans of the people were carried forward to the crosing events of the great controversy between christ and satan the final purification of the universe from sin and sinners kandi rimwe uko umwaka utashye ubwo ni igihe mukuru y'abaga yinji yahera cyane kuri wa munsi twavuze abantu bigishwaga ibirebana n'ibizabaho ku iherezo ry'urugamba kirisita rwa eee ahanganye na satani ubwisizezwa burundu igakurwamo icyaha n'abanyabyaha ngaho rero iki nicyo gikomeye tugomba kwigiramo imirimo yose yakorerwaga mu buturo bwera yewe na siturakishya yose y'ubuturo bwera ubutumwa imana yari ifitemo icyo yifuzaga yuko baba bakora ibyo baba babikorerwa yaba twebwe ababisoma batabayeho igihe byakorwaga tumenye yuko imana icyo yabitegekeye ko ari ukugira ngo abantu bamenye inzira zagenwe n'imana zo kugira ngo umunyabyaha babarirwe ibyaha bye umunyabyaha tsindishirijwe ikiguzi cy'imbabazi z'ibyaha kiboneka gite na none ububasha bwo gukuraho abantu urubanza rw'ibyaha byarwo imana yabuhaye nde ibyakorerwaga mu buturo bwera byose na siturakita yose y'ubuturo bwera nicyo byari bigamije kutwigisha yewe n'urusengero rwo mu ijuru dusoma ruri mu ijuru kuri ubu ibirukorerwamo ntabwo bikorerwa ba malayika ntabwo bikorerwa imana ahubwo bikorerwa abanyabyaha twe turi hano ku isi niyo mpamvu igihe umurimo wo kunga abanyabyaha n'imana uzaba urangiye urwo rusengero ntabwo ruzongera kubaho nk'uko twabisomye dutangira noneho mu nkundire tujye ku ntambwe ya kabiri eee ubusobanuro bwa buri kintu twasomye nk'uko twasomye muri cya gitabo cyo kuva nababwiye ibihanditse mbarangira aho byanditswe ngo muzabye isomere mu gitabo cyo kuva mirongo ine umurongo wa cumi na gatandatu kugeza ku wa mirongo itatu na gatatu icya mbere kiboneka hariya rwari urugo rw'urusengero rwari urugo urugo rw'urusengero ku mwinjiriro warwo hari igicaniro cy'ibitambo igicaniro cy'ibitambo gifite ubuhe busobanuro bw'iby'umwuka ni ubuhe butumwa imana yashakaga gutanga kubari mu isi ubusobanuro bw'iby'umwuka iki gicaniro cy'ibitambo cyashushanyaga umusaraba wa yesu kirisito yesu ntabwo yagombaga gupfa urundi rupfu ntabwo bagombaga kumurasa umwambi ntibagombaga kumutema umuhoro ntabwo bagombaga kumukubita isasu kugira ngo inzira yagenwe n'imana yo kugira ngo umunyabyaha akurweho urubanza rwe akurweho n'umuvumo w'ibyaha bye yesu witangiye kuba incungu y’umunyabyaha ntabwo yagombaga gupfa urundi rupfu ahubwo yagombaga kubambwa ku musaraba mbere y'uko nsoma amasomo n'ibihamya bishyigikira ikingo mu cyumve e niyo mpamvu nta gitambo cyagombaga kwemerwa nubwo cyakabaye kiboneye nubwo cyakabaye cyujuje ibyangombwa nubwo cyakabaye igitambo gishimwe ntabwo cyagombaga kwemerwa kidatangiwe ku gicaniro icyo gicaniro cyashushanyaga umusaraba wa yesu kubera ikisi impamvu byanditswe mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri ibice makumyabiri na kimwe umurongo wa makumyabiri na kabiri n'umurongo wa makumyabiri na gatatu ko ubambwe ku musaraba wese ntabwo ari buri munyabyaha wabambwaga ku musaraba oye no mu mategeko ya mose uwabaga yakiriwe urubanza rwo kubambwa ku musaraba yabaga ari umunyabyaha ariko w'ikivume ubwo rero ntabwo yesu kugira ngo aducungure adupfire byasabwaga gusa ko adupfira ngo yikorere ngo yishingire yishyireho igihano cyari kitugenewe ahubwo yagombaga kwishyiraho n'umuvumo w'icyaha cyacu kwishyiraho umuvumo agahinduka ikivume ku bwacu byagombaga guhamwa nuko aciriwe urubanza rwo kubambwa ku musaraba kugira ngo ibyo nabo mu isezerano rya kera babimenye babyizere yuko yesu utari wakaje icyo gihe kwazaza kandi ko azishyiraho ibyaha byacu agahinduka ikivume ku bwacu kugira ngo twebwe dukurweho umuvumo w'ibyaha byacu kugira ngo babimenye batyo cyagitambo gitambo kitagira inenge bagitambaga bagishyize e, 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 ku gicaniro ibyo bikababera mugabo ko n'umwana w'imana ari we gitambo kizima umunsi azaza kwisi azabambwa ku musaraba kubambwa kumusaraba, kuba kumusaraba bikamugira ikivume guhinduka ikivume kwe twebwe bikadukuzaho urubanza andi masomo abihamya abagaratia igice cya gatatu ni umurongo wa cumi na gatatu abagaratiya igice cya gatatu umurongo wa cumi na gatatu huzuzanya neza n’ibyanditswe mu gutegeka kwa kabiri makumyabiri na kabiri makumyabiri na rimwe umurongo wa makumyabiri na kabiri n'uwa makumyabiri na gatatu aho tumaze gusoma tubabwira n’ibihanditse ngaho abagaratia naho muhumvi eh ibike bitatu murongo wa cumi tu. turabasaba ko mwumviriza neza kuko amasomo menshi ya bibilia hano biradusaba kujya tuyavuga tukaberekaho yanditswe tutayatinzeho tuyasoma haranditse ngo kristo yaducunguriye kugira ngo dukizwe umuvumo w'amategeko ahindutse kivume ku bwacu kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese umanitswe ku giti beka mbabwire bana b’imana ntabwo byari bihagije yuko kirisito yishyiraho ikibazo yishyiraho igihano cyacu ibyo ntabwo byari byuzuye agakiza ntabwo kagombaga kuba kuzuye ahubwo yagombaga kujya ku musaraba uwo musaraba ukamuhindura ikivume maze natwe akaba dukuyeho umuvumo kwatewe no gucumura amategeko y'imana iyo umuntu yishe itegeko ry'imana aba ahindutse ikivume k'umana yamara guhinduka ikivume ku k'umana akaba ahindutse urwabya rukwiriye uburakari bw'imana impamvu ibitambo byatambirwaga ku gicaniro umuntu ntagitambire hasi mu byatsi umuntu ntagitambire hejuru y'igitabonye ahubwo uguha kubaka igicaniro igitambo kikemerwa ari uko gitangiwe ku gicaniro byari uguhamiriza abantu yuko yesu uzadupfira usibye kwigerekaho igihano cy'ibyaha byacu ariko azigerekaho n'umuvumo wacu ahinduka ikivume ku bwacu ko nta rundi rupfu yesu yagombaga gupfa rutari urwo ku musaraba ibyo nanone bihamwa na yohana igice cya gatatu umurongo wa cumi na kane n'umurongo wa cumi na gatanu mu magambo yesu ubwe yibwiriye neko demu aramubwira ati kandi nkuko mose yamanutse inzoka mu butayu niko n'umwana w'imana aza azamanikwa kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho wakwibaza ute ese mu busanzwe inzoka ni ikivume inzoka ni ikiremwa cy'ikivume byagenze bite ngo yesu yishushanywe yishushanye n'inzoka kandi ubusanzwe inzoka igereranya satani ni uko yesu utarigeze umenya icyaha yagombaga guhindura icyaha agahinduka ikivume ku bwacu kugira ngo twebwe abanyabyaha bari abo kwa Satani ahagarare mu mwanya wacu yishyireho umuvumo wacu yishyireho urubanza rwacu maze aduhenze gutsindishirizwa ahagaze mu mwanya wacu iyo niyo mpamvu mu buturo bwera icy'ibanze cyahubatswe cyari igicaniro cy'ibitamba ni cya kabiri nta gitambo cyagombaga kwemerwa ee kidatangiwe ku gicaniro bwari uguhamiriza abantu ko ibicumuro byacu n'urubanza rwabyo tuzabikurwaho yesu yihinduye ikivume ku bwacu akagirwa ikivume kubwo kubambuka ku musaraba bityo igicaniro cy'ibitambo uwiteka yategetse ko cyubakwa ku buturo bwera cyashushanyaga umusaraba wa kirisito utagombaga kuzabura kubaho reka dutere intambwe ya kabiri nanone hirya y'igicaniro aho mu rugo rw'urusengero hari igikarabiro iki cyo cyashushanyaga iki iby'icyo gikarabiro byanditswe muri ya mirongo nababwiye uko igicaniro cyari uko ubuturo bwose bwari bwubatse ndakomeza kubibutsaho uko byanditswe ibyo byose ni mu kuva mirongo ine umurongo wa cumi na gatandatu ukageza mirongo itatu na gatatu ahubwo reka twebwe twihutire ku busobanuro bw'iby'umwuka w'icyo ubwo buturo bwe icyo gikarabiro cyashushanyaga icyo gikarabiro ntabwo cyari icyo abaje gusenga bose ngo nibo bagikarabiragaho no ahubwo byanditswe mu gitabo cyitwa abakurambere n'abahanuzi paji ya magana atatu na mirongo ine na karindwi paragarafu ya gatatu kubasoma ibitabo by'icyongereza abakarabiraga kuri icyo gicaniro ni the ministers of the sanctuary abakora abakozi bo mu buturo bwera mbere y'uko umutambi atamba igitamba mbere y'uko umutambi yose imibavu mbere y'uko umutambi ee agira indi mirimo yose yo ku butura akora abakoraga muri icyo gicaniro abakoraga muri ubwo buturo bose basabwaga gukaraba amaboko yabo bagakaraba n'ibirenge byabo muri cya gikarabiro bakinjira mu nshingano z'ubuturo ariko bamaze gukaraba ibyo byashushanyaga kwezwa byashushanyaga kwezwa kugomba buri mukozi w'imana n'ubwo buri mwizera wese ushaka kujya mu ijuru asabwa kweza asabwa kwezwa ariko mu buryo bwihariye abafite uruhare mu gukorera imana mu ishami runaka mu ishami ryose baba bakoreramo basabwa kwezwa k'umwihariko imirongo ya Bibiliya iduhamiriza yuko ari icyo bishushanya byanditswe mu gitabo cya zaburi ya makumyabiri na gatandatu umurongo wa gatandatu n'umurongo wa karindwi uko gukara iby'icyo gikarabiro no uko gukaraba byashushanyaga kwezwa ngahore kadusome ubwo busobanuro bw'iby'umwuka mu gitabo cya zaburi ya makumyabiri na gatandatu turasoma umurongo wa gatandatu n'uwa karindwi haranditse ngo nzakaraba ntafite igicumuro nibwo nzasenguruka igicaniro cyawe uwiteka kugira ngo ijwi ryishimwe mvuga imirimo itangaza wakoze mbere y'uko umutambi ahangara cyangwa ngo hirahire agire icyo akora birebana n'ubuturo bwera kwaba gutamba igitambo kwaba kosa imibavu kwaba gusabira rubanda kwaba guhinduranya imitsima ibyasabwaga gukora akitivite zose zo mu buturo bwera abashinzwe kuzikora buri wese atarayikora yasabwaga ko gukaraba amaboko n'ibirenge ibyo kuko byari ibintu by'ibishushanyo ariko ubutumwa bw'iby'umwuka bwari burimo Ni ukuvuga ngo umuntu wese ukorera imana mbere yuko ugira uwisengera mbere yuko ugira uwo wigisha mbere yuko ugira uwufasha mu buryo runaka mbere yuko ugira umurongo w'abibu byanditse usobanura hasabwa kubanza kubaho kwiyeza ari nabyo dawidi yavuze ngo nzakaraba gukira, nzakaraba ntafite igicumuro mbone kuzenguruka igiciro cyawo witeka abantu bose bakorera imana basabwa kwiyeza no gutandukana n'ikibi no kwiboneza mbere y'uko bagira igikorwa cyose kidini cyangwa kibyiyoboka amana binjiramo ari nayo mpamvu iki gikarabiro cyashyiriweho gusa abakozi bo mu buturo bwera ndetse hari n'ababisobanura nabi bakavuga ngo iki gikarabiro cyagereranya ku ntabwo ari byo iyo kiba gishushanya umubatizo abaje gusenga bose bagombaga kugikarabamo ahubwo cyari kigenewe abakozi bo mu buturo bwera nk'uko twabibabwiye byanditswe mu gitabo cy'abakurambere n’abahanuzi magana atatu na mirongo ine na karindwi paragarafu ya gatatu ibi bishimangirwa n'ijambo ry'imana mu gitabo cya yesaya ibice mirongo itanu na bibiri ku murongo wa cumi na rimwe yesaya nawe yari nawe yatanze iyo mpuruza aravuga ati yemwe bahetsi bahetse ibintu by'uwiteka murajya mwiza bityo rero igikarabiro cyabaga ku buturo bwera n'abatambye ibagikarabagamo bwari ubutumwa bugenewe ab'icyo gihe natwe ab'iki gihe yuko nta muntu nkuko nta mutambi wagombaga guhangara ngo ajye gutamba igitambo ngo ajye gusabira rubanda umugisha ngo ajye kotsa imibavu atabanje gukaraba muri cya gikarabiro ibi bitwigisha yuko abantu bose bakorera imana mbere yuko ugira igikorwa cyose cy'ibyo by'umwuka ukora ugomba kubanza kwiyeza ariko kwihanana no kwizuza n'imana ndetse bishimangirwa neza mu gitabo cyitwa uwifuzwe ibihe byose ni igitabo cy'umwuka buhanuzi urupapuro rwa magana atatu na cumi gukomeza kuri magana atatu na cumi na rimwe handitse hati hati abantu benshi bajye bagira umwete mu gukorera imana mu gihe bafite ibyo bapfa na bagenzi babo birango ntabwo imana yakwemera ibyo bayikorera igihe cyose batari yuzuza na bagenzi babo nicyo cyatumye nkuko ya mazi yakuraga icu ku biganza bya wa mutambyi no ku birenge bye niko n'abantu n'abakorera imana bagomba gukaraba amazi yo y'umwuka kwihana kwihanauwo mufite icyo mupfa mukabanza imigenzereze yawe n'imigendere yawe idatunganiye imana ukabanza witandukanya nayo ukabona ukabona kugira icyo ukorabiranditswe bityo ngo iyo abantu bagize umwete wo kujya mu murimo ariko bafite ibyo bapfa na bagenzi babo ngo imana ntishobora kwemera ibyo bayikorera kugeza igihe bamaze kwiyuzuza na bagenzi babo bihwanye na wa wamutambye wagombaga guhangara akagira ubwira akajya muri ze za buri munsi akagira ibyo akora atabanje gukaraba ibiganza n'ibirenge na we ntabwo imana yagombaga kwemera ibyo akora ukuri kw'iby'umwuka kwashushanyagwa n'icyo kwanditse mu gitabo cya matayo ibice bitanu umurongo wa cumi n'icyenda aho yesu yigishije aravuga ati nujyane ituro ryawe ku gicaniro ukahibukira mugenzi wawe ko mufite icyo mupfa ubanze usigage ituro ryawe aho ku gicaniro ugende wiyuzuze n'uwo mufite icyo mupfa ntabwo uzaba wakererewe nimurangiza kwiyuzuza ubone kuzutanga ituro ryawe uko ni ko gukaraba ibiganza n'ibirenge ko abegera igicaniro cy'uwiteka ubwo nibwo busobanuro bw'iby'umwuka burimo reka twihute cyane mu rwego rwo gucungura igihe reka turebe ku buturo bwera imbere noneho mu ihema ribanzirizwamo cyangwa mu cyumba kibanzirizwamo aho bita ahera nk'uko twabibabwiye kare byanditswe muri cya gice n'imirongo nababwiye hari hari ameza y'imitsima ayo meza y'imitsima iyo mitsima yashushanyaga yesu kirisito yesu usibye gushushanywa na cya gitambo cyatambaga ariko nanone n'ayo meza y'imitsima n'ayo meza iyo mitsima yashushanyaga kirisito mu buhe buryo yohani igice cya gatandatu umurongo wa mirongo itatu na gatatu ukageza ku murongo wa mirongo itatu na gatanu yesu yarabyigishije abyigisha muri aya magambo yesu usibye kuba umwana w'intama w'imana ikuraho ibyaha by'abari mu isi ariko ubugingo bwo muri we nibwo buduhesha ubugingo bw'iby'umwuka yohana gatandatu mirongo itatu na gatatu kugeza mirongo itatu na gatanu reka nsumeho ayo magambo adufashe kumva ibi hehe kuko umutsima w'imana ari umanuka uva mu ijoro ugahesha abari isi ubugingo baramubaza batidatabuja ujye uduhuye uwo mutsima iteka baramubwira bati ndatabuja ujye uwo mutsima iteka yari amaze kubigisha ko umutsima w'imana ari umanuka uva mu ijugahisha abantu bugingo murongo mirongo itatu na gatanu yesi arabasubiza ati nige mutsima w'ubugingo wuzaho undi ntazasonza na hato n'unyizera ntabwo azagira inyota na hato muri iki gike yarongera ababwira ku murongo eee wa mirongo itanu na gatatu mirongo itanu na rimwe ni ntige mutsima muzima wavuye mu ijuru umuntu naryo uwo mutsima azabaho iteka ryose kandi umutsima nzatanga ku bw'abari mu isi ngo babone ubugingo ni umubiri wanjye mirongo itatu na mirongo itanu na gatatu yesi arababwira ati ni ukuri ni ukuri ndababwira yuko ni mutari’ umubiri wanjye nimutarya umubiri w'umwana w'umuntu ntimunywe n'amaraso ye nta bugingo mba mufite urya umubiri wanjye akanywa amaraso yanjye aba afite ubugingo buhoraho nanjye nzamuzura ku munsi w'imperuka kuko umubiri wanjye ari ibyo kurya by'ukuri n'amaraso yanjye ari ibyo kunywa nyakuri wakwibaze utese umubiri wa yesu tuwurya dute umubiri wa yesu tuwurya binyuze mu kwiga ijambo ry'imana ntabwo bijya bishoboka ko umuntu aba mu umukirisito muzima mwiza w'imico myiza uboneye utsinda ibishuko uhagaze mu mwuka ane uhagaze neza mu by'umwuka igihe cyose atarya umutsima w'ubugingo aryo jambo ry'imana ubaye umukilisi ukora ibindi ariko utarya ijambo ry'imana ntabwo wagira ubugingo buzima muri wowe ntabwo wagira ubugingo buzima muri wowe nicyo cyatumye yesu avuga ati ni nige mutima w'ubugingo umuntu natarya umubiri wanjye ngo anywee n'amaraso yanjye nta bugingo azagira muri we tugarutse ku byaberaga mu buturo bwera uyu mutsima mbega ijambo ry'imana ijambo ry'imana icyo ibyo kurya bisanzwe bimara uyu mubiri ni nacyo ijambo ry'imana rimarira ubugingo bw'iby'umwuka nk'uko mu buzima busanzwe uwaba ahatarya n'ubwo muganga yaba yapimye amaraso ye agapima imyunyungugu irimo agahamya yuko amaraso yaboneye agahamya yuko intungamubiri zose zikenerwa mu mubiri azifite imyunyungugu yose ikenerwa mu mubiri imeze neza agahamya ko nta bwandu na buke buri mu mubiri ariko uwo muntu akamara iminsi itatu atarya akamara icyumweru atarya yananirwa guhagurukwa ahari niko binameze ni nako ija uko niko ijambo ry'imana rijya rimenera ubugingo bw'umutima ariyo mpamvu dutegekwa kurya uyu mubiri w'umwami wacu y'esu kirisito tukiga ijambo ry'imana tukarisoma tukaritekerezaho tukaryakira mu bugingo bwacu rikatugenga rikaba umuyobozi utuyobora ubwo nibwo tuba bazima mu buryo bw'umwuka tugarutse rero mu buturo bwera iyi mitsima iyi mitsima yaribwaga n'abatambye yaribwaga n'abatambye gusa rubanda ntabwo baryagaho rubanda ntabwo baryagaho aho ngaho ushobora kwibaza ikibazo ukavuga ute se noneho niba ari ijambo ry'imana e noneho ryamara gushushanya ijambo ry'imana ko ryaribwaga n'abatambyi gusa none ubwo bibiri bizasomwa n'abatambyi bonyine igisubizo ni koko mbere y'uko yesaza mu isi abatambyi nibo bari babereye yo rubanda ku mpana umunyabyaha ntabwo yigereraga ku mpana hagati ye n’Imana hari harimo umuhuza witwa batambye ariyo mpamvu rubanda rusanzwe rubanda rusanzwe bo bari babujijwe kwegera ku gicaniro no kwegera mu buturo bajyagayo ukabwira umutambwe akagusengera imigisha wifuza ukabwira umutambwe akayigusabira ukabwira umutambwe akayigusabira ibyaha byawe wakoze ukajyana igitambo umutambwe akakigutambirira n’imbabazi abazize ibyaha akaba ariwe uzigusabira ni nayo mpamvu na wa mutsima waribwaga n'abatambye bonyine rubanda bawuhejweho ariko ibyo byatwigisha gukuri kw'iby'umwuka yesi amaze kuza rero iyo mikorere yarahindutse ubutambyi bukurwaho ariyo mpamvu uyu munsi nta muntu ee kuvuga ngo tuzayoboka ibyo umuyobozi w'idini ngo niba uzasoma bibiriya wenyine aho umuntu wese ushaka kuyoboka imana neza isano ye n'impanuka bihamye agomba kwirira uyu mutsima w'ubugingo bitari nka mu gihe cya kera ngo umutambwe abe ariwurya wenyine icya kabiri nk'uko mu gukurwaho ibyaha byacu usabwa kwihana ibyaha byawe ukatura gukiranirwa kwawe ugatura imana igitambo cya yesu kirisito kubwo kwizera ko ari we yapfiriye ntabwo bikigombera undi muntu kugira ngo ajye kugusabira imbabazi ku mana no kuguhakirwa ku mana nk'ubwo ubusobanuro bw'iby'umwuka iyi mitsima yagereranyaga ijambo ry'imana abatambyi rero kuko ari bo bahuzaga abanyabyaha n'imana basabwaga kuri uhora barya iyo mitsima kugira ngo bagire ubugingo kugira ngo ibakomeze mu murimo wabo ariko kuri ubu iyo misima kuko yashushanyaga ijambo ry'imana twese umuntu wese ukomeye ntiworoheje umuyobozi w'itorero n'umwizera umwigisha n'umwigishwa buri wese asabwa kwiyakirira ubugingo buva ku kuimana bukomoye mu ijambo ryayo ntawe utumye yundi cyangwa nta woheje abandi ngo mureke mbagireyo kuko yesu yadupfiriye kugira ngo akureho urwo rusika rwariruture hagati muzabisoma byanditswe mu gitabo cyo kubara ibice cumi n'umunani umurongo makumyabiri na kabiri mose yari yarihanijwe Uwiteka aramubwira ngo ubwirabisira uti uhereye none ntimukigere hafi y'ihema ry'ibonaniro kugira ngo mutagerwaho n'icyaha mu gapfa ahubwo abaregwe babari bo bakora uwo murimo babahongerera imbere y'iteraniro kugira ngo bishyireho gukiranirwa kwayo icyo gihe rero impamvu rubanda bataryaga no ku mutima ni uko bo bari babihejweho ariko igihe yesu yazaga zahinduye imirishyu kuri ubu buri mwizeru asabwa kwiyigira ijambo ry'imana buri mwizeru akishakira imbabazi z'ibyaha bye buri mwizeru akiyakirira ubugingo buva ku kuimana bukomotse mu ijambo ryayo nuko kugira ngo agire ubugingo muri we ngicyo ameza y'imitsima yatwigishaga twihuse ibindi byabonekaga mu ihema ribanzirizwamo cyangwa mu cyumba cya mbere cy'ubuturo bwera hari harimo igitereko cy'amatabaza icyo gitereko cy'amatabaza mwibuke yuko ubuturo bwera butagiraga idirishya ntabwo bwagiraga idirishya byanditswe mu gitabo cyitwa abakurambere n'abahanuzi aho ho nshobora kuhasoma paji ya magana atatu na mirongo ine n'umunani paragarafu ya mbere magana atatu na mirongo ine n'umunani kuri paragrafu ya mbere harimo aya magambo agira atya magana atatu na mirongo ine n'umunani ni mpamvu rero ubusobanuro bw'iby'umwuka bwa bwa kiriya gitereko cyitabaza handitswe hatya hati magana atatu na mirongo ine n'umunani paragrafu ni iya mbere haranditswe hati hati there being no windows in the tabernacle the lamps were were never all extinguished at, uh, at one time but shed their light day by, by day and by night bitewe n'uko buturo bwera butagiraga idirishya amatabaza yagombaga guhora yakamanywa n'ijoro kugira ngo amurikire ubuturo bwera ibyo byari bishatse kuvuga iki ubu buturo bwera mu mitegekere y'imana uko yategetse ko bwubakwa yanze ko bashyira idirishya ibyo byari ukuvuga ko no strange no artificial layike wuzi nidede deyarini nta mucyo w'umunyamahanga nta mucyo w'umukorano w'abantu wari uhakenewe ahubwo umucyo w'ibitereko by'amatabaza ni wo gusa wari ukenewe uyu mucyo ugereranya yesu byanditswe muri yohani igihe cya munani umurongo wa cumi na kabiri yesu yaravuze ngo n'igihe mucyo w'ubugingo unkurikira ntabwo azasitara na hato ibyakorwa mbega muri porosesi y'umunyabyaha gutsindishirizwa guhabwa gukurwaho urubanza rwe kungwa n'imana byagombaga gukorwa biyobowe n'umucyo wa yesu ari nayo mpamvu umucyo uturutse hanze wo wangwaga nawe wari ufite ikindi dushushanya nta mucyo muhimbano nta mucyo munyamahanga wari ukenewe bishatse kuvuga ngo mu nzira yo kubabarirwa ibyaha nta kindi umuntu yakora nta yandi mahamo umuntu yazana yaturukije hanze nta bundi buryo umuntu yahimba bw'inzaduka bwaki muntu butarimo bw’Imana yateganije ngo umuntu akurweho urubanza abone imbabazi z'ibyaha niyo mpamvu yesi avuga ati ni igihe mucyo w'ubugingo unkurikira ntabwo azasitara na hato ariko ucanye umucyo we akagendera mu mucyo w'imuri yihimbiye aba agiye kuyoba bishatse kuvuga ngo gushaka imbabazi z'ibya gushaka kungwa n'imana gushaka gutsindishirizwa ugakurwa urubanza rw'ibyaha byawe ariko udakurikiye yesu ngo ukurikire wa mucyo we ahubwo wowe ugasa nk'aho washyize idirishya ku buturo ugahimba izindi nzira z'aho wabonera imbabazi z'ibyaha ubu uyobye ari nayo mpamvu ibyakorerwaga mu mu buturo bwera byose byagombaga kumurikirwa gusa n’umucyo umucyo w'ibitereko by'amatabaza ari wo washushanyaga yesu christ umucyo w'ubugingo sinzi n'ibi birimo byumva neza wabyumva neza usomye Yesaya ibice mirongo itanu umurongo wa cumi n'uwa cumi na rimwe aho ndahasoma kwa ukwihaniza iby'uyu mucyo kwari ukwihaniza ko hatagira umuntu ujya uzahirahira ngo shakira inzira yo gutsindishirizwa no kubabarirwa ibyaha bye no kungwa n'imana mu nzira zihimbwe za kimuntu niyo mpamvu nta muco w'umunyamahanga wagombaga kuza ahubwo ibikorwa byose birebana n'iyo porosesi yo gutsindishirizwa no gukurwaho urubanza no kungwa n'imana bigakora bimurikiwe n'umucyo w'ibitereko by'itabaza ari wo wageranyaga yesu kirisitu umucyo w'ubugingo ubu umuntu akurikira ntasi itare na hato yesaya mirongo itanu umurongo wa cumi kugeza ku murongo wa cumi na rimwe haradufasha kumva ibi haranditse hati hati haranditse hati hati eee ninde muri mwe wubaho uwiteka kumvira umugaragu we ugenda mu mwijima adafite umucyo ntiyiringire izina ry'uwiteka kandi yishingikirize ku ye yemwe abacana mwese mukikije muri impande zose nimugendere mu mucyo w'umuriro wanyu ni umwe w'umurimo ukonjesha ibyo mbageneye nibi muzaryamane umubabaro ibi bishatse kuvuga iki si ni umuntu wese ushakira inzira yo kubabarirwa ibyaha mu bundi buryo yafinda finda. nibyo byitwa kugendera mu mucyo w'imuri wikongereje ari nacyo cyatumye uwiteka ko hagira undi mucyo umurikira iby'umuturo bwera keretse uwa cya gitereko cy'amatabazi arindwi bivuze ngo mu nzira yo gushaka agakiza mu nzira yogutsindishirizwa mu nzira yo gukurwaho urubanza rw'ibyaha byawe mu nzira yo kungwa n'imana nta wundi mucyo ugomba kwiyambaza cyangwa nta bundi buryo bugomba guhimbaho bwo gushakiramo ibyo kerese uwunyuze muri kirisito niwe mucyo w'isi umukurikira na za sitara na hato ushaka agakiza agashakiye gusa muri kirisito warakabona ariko ugerageza kugashakira ahandi we biranditse ngo mugende mu mucyo zanyu mwikongereje nange ibyo mbageneye nibi muzariya abana umubabaro ngaho ikindi cyabaga mu ihema ribanzirizwamo ubusobanuro bw'iby'umwuka mwibuke icyigisho cyacu ibyo turimo kwiga turimo kwiga ubusobanuro bw'iby'umwuka bw'ubuturo bwera n'ibirembo yose yabukorerwagamo niyo mpamvu twagiye dutinda kuri buri kantu hari kandi icyotero cy'imibavu mu gitandukanye n'igicaniro cy'ibitambo cyabaga hanze ku rwinjiriro ukimara kwinjira mu rugo rw'urusengero ariko noneho imbere mu cyumba kibanzirizwamo cyari ya nyubako yitwa ihema ry'ibonaniro cyangwa ubuturo bwera habaga harimo cya gitereko cy'amatabaza tumaze gusobanura ameza y'imitsima twasobanuye hakabonekamo n'icyo bita icyotero cy'imibavu kuri iki cyotero cy'imibavu uwiteka yari yarategetse ati uwiteka yari yarategetse ati imibavu izagihorwa ihora ishyirwaho ishyirwaho gihore gicumba amanywa nijoro noneho ndagira ngo tubyumve neza ibi byo byashushanyaga iki ibi nabyo byari bifite ubusobanuro bwabyo bw'iby'umwuka icyo bitwigisha bwa mbere byibutsaga abantu abasenga ko hirya ya yesu kudupfira ntabwo umurimo wo kuducungura wagombaga kuba urangiye ahubwo hirya yo kudupfira yagombaga gukomeza no kudusengera kutuvuganira nibyo byashushanywaga n'uyu murimo n'iby'icyo cyotero cyahuraga gicumba mu buturo bwere reka mbanze mbisobanure mu buryo bwumvikana bw'umubiri mbere y'uko tujya mu buryo bwaba bwabyibwi by'umwuka zerekana ko iyo umunyabyaha yabaga atanze igitambo igitambo cyarishwaga umutambi akareza amaraso ya cya gitambo akayajyana nk'uko byari bitegetswe mu gitabo cy'abarewe ibice bine muzasoma icyo gice cyose umutambi iyo mu rwabya rw'izahabu rwari mu bikoresho by'ubuturo bwera mose yategetse yamara kuyaregereza umwo asigaye akayasuka ku gicaniro cy’ibitambo. andi akajyajyana akakozamo urutoki akaminjagira karindwi kuri wa mwenda ukingiriza ahera na he utandukanye ahera na hera cyane asigaye akayasiga ku mahembe ya cya cyotero cy'imibavu ini akicyo sensi aho hantu hagombaga kunuka mbega mu buryo bufatika bitewe n'ayo maraso hagombaga kunuka noneho uyu mubavu wahoraga ucumba amanywa nijoro waganza umunuko w'ayo maraso ubuturo bwo bugahura n' impumuro nziza ibyo rero byari bifite icyo bivuze mu by'umwuka iyo twihanye ibyaha byacu imbere y'imana bimera nko kujyana ya maraso mu buturo ibyaha byacu hato byazarambira imana umunuko wabyo wazayica mbega imana ntepfa ubwo murabyumva icyo nshatse kuvuga umunuko w'ibyaha byacu wayirambira ariko nk'uko impumuro y'imibavu yaganzaga umunuko w'amaraso yahoraga amenwa mu buturo ni nako karasitizi intasesheni sinzi ubuvuganizi kirisita adusabira imbere y'imana bujya butuma ibyaha byacu imana itabyitaho ubuvuganizi bwa kirisito bukaganza umunuko w'ibyaha byacu imbere y'imana imana ikatwemera ku bwa kirisito noneho reka dusome ubusobanuro bwabyo bw'iby'umwuka mu gitabo cy'ibyayishuwe ibice umunani umurongo wa gatatu mu bya icubugwi cya umunani umurongo wa gatatu mwiyerekwa mwiyerekwa eeeh yohana yabonye malayika ufite urwo rwabya kimwe na rwa rundi rwabaga mu buturo maze abwirwa icyo bishushanya ndasoma aza kubwirwa icyo byashushanyaga nicyo malayika yari yerekejeho noneho ndasoma ntiyaa eeee ibyayishuwe umunani ku murongo wa gatatu reka tuhasome kugira ngo twumve neza kuko tuwagambiriye kwiga ubusobanuro bw'iby'umwuka bw'ubuturo bwera n'imirimo yabukorerwagamo igice cya munani cy'ibyayishuwe eeee haranditse ha haza marike wundi ahagarara ku gicaniro afite icyotero cyacuzwe mu izahabu ahabwa imibavu myinshi ngo ayongere ku masengesho y'abera ayishyire ku gicaniro cy'izahabu kiri imbere ya ya ntebe umwotsi w'umubavu uva mu kuboko kwa marayika uzamukana n'amasengesho uzamukana imbere y'imana n'amasengesho yabera nyaboneka mutega amatwi ibi mubyumve neza yohana mwiyerekwa yereswe malike wari uhagaze iruhande rw'igicaniro afite icyotero cyacuzwe mu muri zahabu ahabwa imibavu myinshi ngo yongere ku masengesho yabera ubwo yohana rimwerekwa abona umwotsi w'imibavu y'icyo gicaniro cyari mu ntoki z'uwo marayika izamukana imbere y'imana n'amasengesho yabera ibi bitwigisha iki byanditswe muri bibiliya ngo gusenga k'umunyabyaha ni ikizira igitambo cy'umunyabyaha ni ikizira imbere y'imana ubwo iyo dusenze tuba dusa n'abatuka imana ahubwo amasengesho yacu ameze nk'ikizira no kuba y'umwaku imana ijya yemera iyo azamukanye na yo yesu dusabira amasengesho yacu dusaba imbere y'imana imana ubwayo yagiye yonyine yaba ari umunuko n'umwaka imbere y'imana kuko byanditswe ngo gusenga k'umunyabyaha ni ikizera mu maso y'imana none imana yemera amasengesho yacu ite nk'uko yabonye wa mwotsi wa ya mibavu wazamukanaga n'amasengesho yabera uwo mwotsi w'iyo mibavu ubugereranya icy'abazungu bita karasitizi intasesheni mbega ubuvuganizi yesu adukorera amasengesho yesu adusabira niyo azamukana yacu nk'uko impumuro ya ya mibavu yaganzaga umunuko w'amaraso mu buturo bwera ubuvuganizi bwa yesu bukaganza umunuko w'amasengesho yacu imbere y'imana maze imana ikatwumvira kubwa kirisito ndagira ngo mbabwire ngo ntabwo umurimo wa yesu wo kuducungura warangiriye ku musaraba oye ahubwo hi amaze kuva ku musaraba dupfiriye amaze kuzuka mu gituro yazamutse ku mpana atagiye kwicara ngo byarangiye ahubwo agiye gukomeza umugabane wa kabiri na wo wa ngombwa wo kutuvuganira ari na wo washushanywaga na ya mibavu na cya cyotero cy'imibavu cyahuraga gicumbubudasiba ndasoma umwuka buhanuze na Bibiliya mu gitabo cyitwa intambara ikomeye urupapuro rwa magana ane na mirongo na ni paragrafu nicenda ya mbere harimo aya magambo agira ati maganne miongo nan nenda paragarafu ya mbere haranditse ngo the intercession of christ in man's behalf in the sanctuary above is as essential to the plan of salvation as with his death upon the cross ubuvuganizi yesu akorera mwene muntu mu buturo bwera bwo mu ijuru ni ubw'ingenzi mu nama y'agakiza kimwe n'urupfu rwo ku musaraba ubuvuganizi yesu akorera abantu mu buturo bwera bwo mu ijuru ubwo buvuganizi ni ubw'ingenzi mu nama y'agakiza kimwe n'urupfu rwa yesu ku musaraba niyo mpamvu mu bishushanyo by'ubuturo bwera n'imirimo yabukorerwagamo ntabwo byari bihagije yuko umunyabyaha atanga intama ku gitambo ngo narangiza atahe ahubwo aha amaraso yayo agiye guhongerera ibyaha bye aho yashyirwaga hariya kuri wa mwenda mu buturo bwera yagombaga agombaga kuhatera ikinuku ibyo byabagana none ngombwa ko haba ubutu e imibavu kugira ngo izaganze umunuko w'aya maraso ni nako yesu ubuvuganizi bwe bujya butuma nanjye nsaba nkumvirwa nawe usabe ukumvirwa ariko ibyo bitabayeho ibyo bitabayeho gusenga k’umunyabyaha munyabyaha ni ikizera mu maso y'imana nta sengesho ry'umwe muri twe ryakabaye ryemerwa imbere y'imana ariko bitewe n'ubuvuganizi bwa yesu bugereranywa na ya mibavu niyo mpamvu twemerwa Yesu aradusabira ku batabizi byanditswe muri Yohana urwa mbere rwa yohani bike bibiri umurongo wa mbere n'uwa kabiri bega na tuhasome yesu ntabwo yatupfiriye gusa ngo abe arangije umurimo wo kuducungura ahubwo hejuru y'urupfu yadupfiriye n'uyu munsi ahora imbere y'imana atakamba ku bwacu ubwo buvuganizi bwe nibwo butumwa n'amasengesho yacu yemera ibyo nibyo byashushanywaga na cya cyotero cy'imibavu cyacumbagwa amanywa nijoro mu buturo bwera ni icy'imana yashakaga kwigisha abari mu isi iby'icyo gicaniro ni impine cyangwa nibwo bwihru bwigisha bino byanditswe muri Yohana urwa mbere kabiri umurongo wa mbere n'uwa kabiri ahanditswe hake hati bana banabangiye bato ndabandikiye ngo mudakora icyaha icyo akora ntihagire umuntu ukora icyaha dufite umurengezi kuri data wa twese ni we yesu kirisita ukiranuka uwo niwe mu ngano y'ibyaha byacu nyamara si ibyacu gusa ahubwo nibyo bari mu isi yose yesu nkuko twabisomye muri cya gitabo ubuhuza bwe cyangwa ubuvuganizi bwe ni ubwo ingenzi mu nama y'agakiza kimwe n’urupfu rwo ku musaraba yohana ati ntiyagire umuntu uko yohana ati dufite umurengezi kuri data wa twese iyo yese adupfira gusa ibindi akabireka n'ubundi tuba dusenga imana ntibyemere kuko ibyaha birakivanze mu byiza dukora kandi igitambo cy'umunyabyaha n'ikizira maso y'imana abaheburayo ibice birindwi umurongo wa makumyabiri na gatanu naho hari ukuri gusa ni uko gushimangira umurimo yesi adukorera ari nawo wo washushanywaga na cya cyotero cy'imibavu abayoborayo karindwi umurongo wa makumyabiri na gatanu haranditswe hati hati nicyo gituma abasha gukiza rwose abegerezwa imana nawe kuko ahoraho iteka ngo abasabire abantu bose begera imana ariko banywereye kuri Yesu abasha kubakiza rwose ku mpamvu z'uko ahoraho iteka imbere y'imana ngo abasabire ntabwo abikora rimwe na rimwe nkuko cya cyotero cy'imibavu cyahoraga gishyirwaho imibavu kigashyirwaho imibavu kigacumba amanywa nijoro niko nawe we ahora ahiteka kugira ngo adusabire noneho iby'icyumba cya kabiri cyitwa ahera cyane aho umutambi yinjiraga buri mwaka rimwe mu mwaka dukurikije aho igihe cyacu kigeze ntabwo tubisobanura muri aka kanya ahubwo tuzakomeza kubibagezaho kuri iyi cyano yacu mu byigo bitandukanye bijya bicaho nguko ubuturo bwera ntibyabukorerwagamo byose byose byari bigambiriye kwigisha mwene muntu inzira yateguwe n'imana aho umunyabyaha wahemukiye Imana ashobora kongera kungwa nayo byose bikanyurira mu mwami yesu kirisitu uwo ni w'imana yashyizeho kuba umuhuza wayo w'abantu n'imana niwe ushushanywa n'umwana w'intama watambwagaho igitambo amaraso y'uwo mwana w'intama agahongerera umunyabyaha wacumuye agakurwaho urubanza rw'ibyaha bye nanone uwo Yesu umwana w'imana ni we washushanywaga n'umutambi uwajyanaga ya maraso mu buturo bwera akavuganira umuntu we n'imana itandukaniro ni uko umutambi we yahakirwaga umuntu kuimana ariko atajyanye amaraso ye bwite ahubwo azanye amaraso y'intama umunyabyaha yazanye naho we aduhakirwa imbere y'imana ajyanye amaraso ye bwite ayo yamenye ubwo yemeraga kutwishingira agahagarara imbere y'imana akishyira mu mwanya wacu agapfa ubwo twari dukwiriye gupfa akigira ikivume kugira ngo umuvumo wacu widukureho nguko ibyo mu buturo bwera byose byahuriye muri kirisito no mu murimo yagombaga gukora hano ku isi ndetse ndetse n'uwo yagombaga gukora avuye ku isi agiye mu ijuru uwo murimo w'ubuvuganizi yese arimo kudukorera mu ijuru uwo murimo wo guhuza abantu n'imana nuramukurangiye no mu rusengero urusengero rwo mu ijoro ntabwo ruzongera kubaho mu ijoro kuri ubu hariyo urusengero nk'uko nabivuze ngo ariko urwo rusengero ntabwo ari umwe abamara ariko gusengera oye ahubwo twarwita nka ofisi za yesu aho korera umurimo wo guhuza abantu n'imana naramuka arangije uwo murimo dore ibizakurikiraho ibyashyuriwe igice cya cumi na gatanu ibizakurikiraho umuhanuzi yabibonye mu yerekwa yandika muri iki gitabo eeeeh na gatanu umurongo reka mbere ku wa gatanu ariko tugambiriye kumva uwa munani hanyuma y'ibyo mbona urusengero rw'ihema ryo guhamya ryo mu ijuru rikinguye ruvamo abamarayi barindwi bafite bya byago birindwi bambaye imyenda y'ibitare itanduye irabagirana kandi bambaye imishumi y'izahabu mu bituza kimwe muri bya bizima bine giha abo bamarayi kabarindwi izabya z’izahabu zuzuye umujinya w'imana ihoraho iteka ryose umurongo wa munani muwiteho rwa rusengero rwuzura umwotsi uva mu bwiza bw'imana no mu mbaraga zayo ntihagire umuntu n'umwe ubasha kurwinjiramo kugeza aho bya byago birindwi byabo bamara reka byarangiriye ibya makumyabiri na rimwe umurongo wa makumyabiri na kabiri reka nisome nisobanurire hamwe yerekwa iby'ururembo rushya Yerusalemu nshya urwabera urwaberaba azaturamika gakondo yabo yiteka umuhanuzi yaravuze avuze ati icyakora nta rusengero icyakora sinabonye urusengero muri urwo rurembo kuko umwami Imana ishobora byose ni umwana w'intama ari bo rusengero rwaho bivuze ngo uyu murimo w'ubuvuganizi yesi arimo kudukorera nuramukurangiye n'urusengero rwo mu ijuru kuri ubu yesi akoreramo imirimo yo kuduhakirwa twebwe abanyabyaturi kutugire ku isi ruzaba rwutaye agaciro niyo mpamvu umuhanuzi yabonye rwuzuye umwotsi noneho yeretswe ibyo ijuru rishya Yerusalemu nshya izaba gakondo yabera ntiyabonamo urundi rusengero kuko nta wundi munyabyaha uzaba ugihongererwa erega ni nacyo cyatumye mose ubwo yubakaga ubu buturo bwera turimo kwiga ubwo yubakwa yubakaga iryo hema ryaba ihema ryaba ingano yaryo yaba ibikoresho byo muri ryo yaba ibyo imirimo yaryo yose yaramubwiye ngo gira umwete wo gukora byose ukurikije icyitegererezo cy'ibyo werekewe ku musozi ubuturo bwera bwashushanyaga ubwo mu ijoro yesi akoreramo none n'ubw'ubusobanuro bw'iby'umwuka bw'ibyakorwaga icyo gihe nk'uko nabibabwiye ibirebana no mu cyumba cya kabiri cyahera cyane ibyari biriyo nicyo byashushanyaga umurimo wahakorerwaga n'ubusobanuro bwawo bw'iby'umwuka byo tuzabibona mu cyigisho cyacu kizakurikiraho imana yo mu ijuru ribaho umugisha mu izina rya Yesu amen murukiko mu imanza ariho yitwa hera cyane ari gukorerwa ikintu gikomeye ntabwo babizi murukiko mu imanza ariho yitwa hera cyane ari gukorako ikintu gikomeykanabizi ntabwo babizi umucyamazimukuru ari we yesu kirisito arakora umurimo w'ubutambyi